inhego dukwire kuba tugeraho tuzigeraho dute kuki tutazigeraho Minister wa infrastructure bintu amazi iminsi bambwira by'amazu inkuta zigwa ibintu byarabitebuka bishica abantu biterwa n'iki bigira ko ari iki ari n'ibyavuba y'amazu mwubakiye abantu yarakuye kuba yarwaho abantu bakagenda bakayamurika ngo twubatse amazu y'abantu bakwiriye kuba babamo barangiza akabago hejuru abahabaye murakoze kwa biriho cyangwa ntibiriho urabizi hari ibyuzi byavuba even cyangwa ntabyo hari biherutse kubanye kwa perezida wa Repubulika aha mbwira muri make amateka yabyo impamvu bibano kubereye ni umudugudu wa Kinyinya bita umudugudu bakunda kwita umudugudu w'urukumbuzi abubatswe mu 2015 wubakwa n'umuntu bita Nsabimana Jean bakunda kwita Dubai abo mudugudu ngira ngo hashize mu cyumweru gishize kuwa kane cyangwa kuwa gatatu mu mvura yaguye hari imvura yaguye usenya annexes cyangwa amazu yarafatanye n'andi ariko investigation ziri gukorwa zagaragaje yuko amazu yubatswe yarakoreshejwe nta standards zari zubahirijwe cyangwa se building code enforcement ikindi cyari kimaze kugaragara cyo nuko bakoresheje poor materials okay rero reka twumvikane birabaye gutyo birinda kuba bigahera bigitangira bikarinda birangira n'abantu bakabijyamo gute hagataho inzego ziba zirihe zose zari zose bireba ubu ni ukuvuga ngo umuntu wese ushatse yikorera ibyo yishakiye ni bya bindi navugaga mu nyungu ze agapfunyikira abantu amazi nuko bakigendera ejo bikagera bityo bikagwa hejuru y'abantu biri hagati yacu y'abayobozi guhera hasi kugera hejuru kuki bibaho bishoboka bite Your Excellency ni byo mwarimo mutwigisha ni ya mikoranire inzego zigeze zitandukanye ari urwego rushinzwe kurebera enforcement ya building code urwego rushinzwe inspection I say bivuye muri inspection ni bamaze kubona yuko habayemo puwa cyangwa se batubahije ibyasabwe hakozwe ko kugira ngo uwo muntu ahagarikwe cyangwa se uwo muntu abiryozwe cyangwa se wamuhaye muri icyo gihe bimaze kugaraka muha occupation permit kugira ngo ayo mazu ajyemo aturwemo n'abantu rwego rwamuhaye occupation permit yo rwayimuhaye rukurikije iki kandi ibyo bintu byose byaragaragaraga precisely ari bimaze imyaka gana byo myinshi nimwe akakubwira uyu muntu ubwiragana byo bigashaka yubatse ahantu hatariho ubwo nurundi rugero ndetse akubaka inza akayirangiza ariko ubwo muba muri abantu bazima cyangwa bakoresha ukuri koko umuntu yubatse inzu ahantu hatariho amaze imyaka ibiri yubaka arayirangiza nta urabona ngo uyu muntu aho yubaka nta uhakwiriye kuba hubakwa mumbwire ukuntu bishoboka mumbwire impamvu bitubamo Your Excellency ukurikije kw'inzego zubatse ubundi ntabwo byakakwiye kugera kuri urwo rugero hari aho yubaka nk'uko mwabivugaga Your Excellency hari inzego zihari
hari inspection team ziri mu murenge hari ziri mu kagari hari ziri ku rwego rw'umugi nibyo nshaka kumva rero ntabwo mbyumvaye mwe murabyumva ni munsobanuro abari hano mwese nabari hejuru ufasha kugira ngo mwire ndashaka kubimenya nimwe bibamo nimumbwire mwe bishoboka bite nge simbyumva kuzaba ari wowe uvuga ute ibi bintu byabaye sibyo ntabwo byari bikwiye kuba byarabaye nibyo ko ubivuga ariko bimaze imyaka ibiri ibikorwa bimaze imyaka ibiri umuntu yaratangiye amara imyaka ibiri arangije ibyo yakoraga hanyuma uravuze uti inzu aho yubatse ntabwo ikwiriye kubihari habaye iki mu myaka ibiri habaye iki ku buryo utayibonye ngo umuntu ahagarikwe habaye mwese muwamo hari nyine inzego zose ziba zihari guhera hasi kugera hejuru nimumbwire ikiba cyabaye kugira ngo bigende gutyo tujye tumenya ikibazo kinaremereye kimaze imyaka ibiri tubwirwe nuko kisha abantu cyangwa havuyemo ikindi kibazo nacyo kiremereye nimumbwire ukuntu bitubamo tukabyemera akaba ariko tubaye gusa mwarangiza mukajya mu mahugurwa n'ejo mukaza yasubiramo ariko iki kibazo mukabana nacyo musobanurire ndetse n'ibyabaye mbere byaguye byisha abantu ntibituviremo isomo ahubwo mu yindi myaka bikongera bikaba turaha Your Excellency biragaruka kuri cya kibazo cy'imikoranire na cya kibazo cyo guhishira no kudatanga amakuru ku gihe hanyuma tubaye ingwate zibyo ngibyo twibere dutyo rero twibereho dutyo tubyemere none zibi amaherezo azaba yahe Your Excellency no guhinduka no gufata responsibility ariko nanone gute se muzajya mu kiriziya musenge muza hari icyuma umuntu yabanyuzamo hari urukingo hari nimungira inama tujye hari umugezi twabajyanamo tukabajandikamo hari bamwe babatizwa babajandika mu mazi ni uwuhe mugezi twaba twaramo rwose niteguye kubaherekeza nkirwa mbajandika muri uwo mugezi nimumbwire ni uwuhe kuko tuve mu bintu bya siyori by'amagambo gusa tugomba kujya mu bikorwa kuko ntabwo twabana muremera ko tudakwiriye kuba na nabyo dutyo kandi nibyo ariko tukananirwa gutera indi ntambwe ngo tuvuge ngo bizakemuka bityo ko bimaze imyaka bimaze igihe Your Excellency ngenda bibonamo ibintu bitatu ikintu cya mbere nuko hari aho tugera tukaba ntibindeba umuntu akavuga ati ndabiharira inspector kanaka niwe ubishinzwe ubwo akabyihorera kandi wenda biri kubaka iruhande rw'akagari akabicaho ni umuyobozi w'akarere ni umuyobozi wo muri minisiteri runaka akabica akabireka birabazwa kanaka ikindi cya kabiri mbona Your Excellency ni guhishira kuko ibyo biba byavuye muri za inspection cyangwa biba byavuye muri izo raporo ziba zakozwe
urebye nk'iyo kesi yo mu 2015 hari aho byagaragaye yuko hari inspection yari yakozwe yari yamubwiye yuko yakoresheje poor material especially steel bar yakoreshaga muri reinforcement muri concrete ibyo ngibyo bikagaragara ariko nyuma bigahishirwa abantu bagakomeza bakamureka bakubaka ari nabwo haza kuvaho cyakintu cyo kuvuga ati ibyo byagaragaye ariko wa muntu ibyo bimaze kugaragara wabibonye yabihishiriye cyane batabihishiriye hari urwego yabigejejeho urwo rwego ntirwafashe imyanzuro iyo excellence kugeza kuri cya rwa rwego yamazu bageraho bakamuha occupancy permit ya gukorera muri yamazu kandi cya kibazo cyagaragaye nibyo ariko rwose ibyo uvuga nibyo ariko hari cyo ngishaka kumva ntaramwumva ariko hari ikindi nkeka ntabwo nayinze ko abanyarwanda ari uko duteye ubundi nayinze ko abanyarwanda banga umugayo abanyarwanda ba ikintu mu rurimi rw'amahanga bita kuba spineless mu kinyarwanda umuntu yabigira ati nabantu baraho batagira innocence you know batagira n'umutima ushobora kwanga ikintu ngo uvuge ntabwo icyo gishoboka ndacyanze ibintu biraho bihora bimeze nk'iki mbese cyondo biraho bifuwa bagana bitagiramo akantu gakomeye wumva wa muri aho icyo mbivugira hari ugutinya kubwira umuntu ko akora nabi kubera ko bifitemo inyungu ariko hari no gutinya kumubwira gusa kubera ko utinya ntiwabwira umuntu ntiwamureba mu maso ngo umubwire nicyo mvuga ni ikintu kiraho gifobagana kiraho kiki abanyarwanda muri aho ni ibintu kuba ndi umwe muri mwebwe birambabaza kubaho utyo gusubira kuri umuto nta muntu uhangara ikibi ngo cyangwa ukora ikibi ngo umubwire ati ntabwo ari byo koko ubu ni uko mumeze muri ibintu biraho bitagira icyo byanga bitagira icyo bikunze kizima bitabe bikaba ibintu bijyana amazi akaza akagutembana akagutwara ukagendera hejuru ukarinda aho kuroha ukaba wanapfa ubu ni uko mumeze mwebwe mwese muri hano abayobozi guhera ku muto kugeza ku mukuru n'igihugu cyanyu ubu ni uko kimeze muri abantu bakwicara mu cyondo ntumenye ko ari n'icyondo ukavuga ngo ntakivamo ntagihagurukamo kikababara kikagira agahinda ukibera mu cyondo nuko mumeze ibyo uvuga nuko bimeze ibintu umuntu akora ikibi mukireba mukagiherekeza ninde yitwa nde Kayihura ni Kayihura bavuze ngo yitwa nde azwi ku izina cyane rya Dubai ari ku izina rye ni niba ntibeshya neza Your Excellence yitwa Semana Jean yitwa nde azwi ku izina rya Dubai ariko Dubai umuntu yitwa Dubai yitwa Semana Jean akaba akora nibyo mukajyaho muka hakaba urumubwira ati wewe ubu muri bintu bifobagana gutyo mwese society kamere cyo umuntu akaza akabakorana
ibibica cyangwa ibyica banyuga kuko ibyo uvuga wenda hari ubwo wowe utabyitaho kubera ko byahitanye abandi ariko bikugezeho bigahitana abawe nabwo wakomeza kandi nabo bizabageraho iyo byabaye umuco iyo byabaye umuco ntawe bitageraho so ubwo bizagera kuri mwe namwe bibahitanira abantu kubera ko Dubai ntawamuvugaho ariko inshingano mufite mwafashe iziki wagiye Dubai akaguha akazi ugakorana nawe ukaba umukozi we Muravantu ubwo rega nubwo byarabaye muzi n'icyabiteye muzi n'uwabiteye ariko nta nutinyuka kuba yamuvuga ngo mubwire ati wowe rega ufite icyaha hano ashwe ubwo na ministre ubwo rahoza ntabwo uzavuga kuri Dubai kandi ni wowe uyitubwiye ibyo ni wowe ubizi ni wowe ubitubwiye ariko nawe kugira ngo uzavuge uti umuntu witwa Dubai yakoze ngo anakurikiranwe ga babimubaze ashwi nawe ubwo uzicecekera muri abantu baba icarire nta kindi nakora thank you excellence